Yes, mbahaye ikaze rero mwese mukomeje gukurikira YouTube channel kabisa mukude official 250. Ubu rero nkumbazaniye story hatari ebanse muri ryoshye cyane imeze fresh kamanze nitema kano vinyota ari ukuntu tameze neza. Mwese rero mbazaniye inkuru ivuga ko bisi ya Rayon Sports ya bisi mwamenye kubwa muvunyi akiyobora Rayon Sports bwa mbere ya bisi hatari yaje iri mu kinamba butuvuganire mu kinamba bari kuyikora bari kuyikubita icyo bita icyangwe hatari rero murabizi ko yari yaragize ibibazo bitandukanye byaba by'ibiciro bari bariguze biza kuba amafaranga aza kuba make haza kuba ikibazo ni kampani bari bayiguzemo irayisubiza ifite n'ibibazo bijyanye na za contravention n'ibiki donc utuntu abantu batunze imodoka murabizi ibintu bisaba kugira ngo ijye mu muhanda imeze neza za control utuntu nk'utwo ngutwo. Ubu rero ngo byakemutse bimeze neza cyane imodoka iratangira n'umunsi wa 10 nyibonye ahantu mu kinamba bari kuyikuba abasore batatu irikozwa n'abataramu batatu bari kuyebana bayimereye nabi cyane igomba rero kubitangira umunsi wa nk'uko umunsi wa 10 zaba yamaze kuba tayari kuko muvunya yavuze ati imodoka naguze ku bwa manda yanjye ngaruka ikipe igendera muri kwasiteri ko yari ndi umuyobozi w'urwego rw'ikirenga icyo bita supreme organ aravuga ati ntabwo bishoboka ugomba guhita nyigarura ubwo rero bakoze ibishoboka byose imodoka igomba kugaruka mu muhanda. Ikindi rero gikurikira ni uko bagiye kuyiburandinga bushyashya bavuga ngo bya byapa byose biriho bya baterankunga bafatanya ibikorwa ba Rayon Sports donc amagambo yariyo hari ukuntu yaracuye bavuze bati mukureho babanje babyomoraho byose bayoza bushyashya kuyoza bushyashya rero bati nibarangiza kuyoza bushya barahita bagira gute barahita bayiburandinga bushya icyo bita rebrand kongera kuburandinga bushyashya bashyiraho Rayon Sports imbere donc kirafatanya ibikorwa Skol igeho n'abandi nibaza ko bashobora no gushyiraho abakinnyi ahubwo hari ukuntu imodoka bafata zino bisi mu mpande gutya bagashyiraho amazina y'abakinnyi donc bagashyiraho amafoto y'abakinnyi batandukanye ba Rayon Sports bakomeye bafata amakinnyi nka batanu cyangwa icumi bakabashyiraho yaba imbere n'inyuma no mu mpande nabyo ngo baraza kubikoraho. Hanyuma ikindi kiro rero ziko Rayon Sports yashyizeho gahunda yo kugira ngo bayigire ekipe icuruza cyangwa se ikipe icuruza mu buryo bw'imigabane. Uyu munsi rero nibwo Supreme Organ yahuye na Muvunyi Paul yahuye na Skol uruganda birumvikana kugira ngo baganire barebe icyo gukora hakiri kare kuko Skol ngo irashaka gufata imigabane myinshi kuko arabizi ko mu by'imigabane baba bara ku ijana noneho ufite myinshi burya ngo ntabwo agomba kurenza 49 ku ijana Skol rero ashaka byibuze 49 ku ijana muri uko gushaka 49 ku ijana kugira ngo bagire uruhare cyangwa se badatuma hari izindi kampani zizenga ibinyobwa nk'ibya Skol birumvikana burarirwa makuru hari nuko nayo ngo ishaka kwinjiramo igafata y'imigabane bavuze bati rero ntabwo twakemera ko ikipe yacu nka Rayon Sports uruganda ruza rukagira gute rukayidufatana barashaka kugira vuba vuba kugira ngo Skol itifate imigabane vuba vuba ibintu bive mu nzira cyane. So nicyo ngicyo rero navuga kiriya foto mwabonye muvunye kumwe n'umuyobozi wa Skol cyangwa se umuyobozi wa Skol mukuru ku rwego rw'isi ababaganira bari ku gahunda zifashe. So ubwo rero nibyo nihari inkuru nayo mbazaniye iriya modoka igomba kugaruka mu muhanda igakora neza ntizongera guteza ibibazo niyo gahunda yo kuba Skol Breweries Limited yatangiye kuganira n'urwego rukuru rwa Rayon Sports kugira ngo barebe uburyo ki bafatamo imigabane hakiri kare. Ikindi gihari rero sasa tugiye muri APR uretse ko APR bamaze iminsi bagundagurana muri gahunda zo kutumvikana na Darkonovic kujyanye na performance y'ikipe bakavuga bati dushaka no gushaka undi mutoza nabyo birashoboka amakuru rero aravuga ko
muri uko gushaka kubwira umutoza ati nudatsinda imikino n'iyi bizakubana ibibazo, nutagira gutya bizaba ibingibi, nutagira gutya bizaba ibingibi. APR ngo barashaka uwo bita Mikel Angel Gamondi. Uyu ni umutoza w'ikipe yatozaga Yanga Africans. Byaje kugenda gutere kuri Gamondi, ni umutoza ukomeye cyane ufite profile nzima, toje Mamelodi, toza amakipe nka Wydad Casablanca, atoza Yanga Africans wagejeje murahazi, toza uzi kumanajinga abakinnyi bakomeye. Byabaye ikibazo rero, byabaye ikibazo muri shampiyona ejo bundi, urabizi ko muri ya shampiyona Yanga imaze gutsindwa kabiri, kwa kundi utsindwa gatakaza atatu yose, batangiye batsindwa na Azam igitego kimwe ku busa. Barabireka baravuga ati nta kibazo, Azam ni ikipe ikomeye. Byaje gumira kumira rero sasa batsindwa n'ikipe yitwa Tabora United, ibitego bitatu kuri kimwe. Byababaje ubuyobozi bwa Yanga, baravuga bati we Gamondi nushaka kuvukana na Messi kuko ni umunyarijantine, batita wigendera ati vuga uvuyeho. Bahise bihutisha ibintu cyane, baravuga bati rero nta kuntu byashoboka, ntabwo watsindwa match ebyiri noneho utsindwa n'ikipe izamutse. Bararakara cyane nkuko bafata, wenda tuvuge nka Rutsiro igatsinda nka APR, wenda APR ikaba yaratsinzwe na Police wenda muri match yari yabanje. Baravuga bati ntabwo bibaho, bagombaga no kumufunga nuko bidashoboka. Ubwo rero biravuga ko ngo ikipe ya APR yatangiye kumureshya baganira, nubwira atari ko nubwo twanakorana na tension. Ubwo rero biravuga ko ngo mu gihe Dariko yabavuye muri APR uwitwa Mikel Gamondi ngashobora guhita azarira mu ikipe ya APR FC, ni amakuru ari kuvugwa. Ubwo biramutse bibaye ibyo tuzabimenya n'ibitana byo, kandi nabwo abantu bazamenya bitewe n'ibyo shampiyona niba igarutse, tuzabona niba APR ikeneye umutoza mushya cyangwa se performance yabonetse bakaba bakoroherana. ariko igihe aricyo ni uko ngo mu gihe Darikonovic yabavuye mu ikipe ya APR FC witwa Mikel Angel Gamondi yahita yanzika akaza mu ikipe ya APR FC. Amavubi aragera mu Rwanda kanya ku isaha ya saa mbiri, hafi saa moya saa mbiri. Tanzania nabo barashaka rero kwikarifa uyu munsi, mbavuze bati Gine kuko barasaba gutsinda Gine, bati ndushaka tuyibe. Ndushaka tuyibe kuko ifite arindwi, irasabwa kugira atatu igahita igira icumi, noneho Gine igahita itahana amanota icyenda. Ubwo barasabwa wini ibyanga bikunda, ubwo nibikunda biraba ari ibyo n'ibinanga, kandi ubwo barakora icyo bita kwihangana. Ni gutyo gahunda zifashe. Ubwo hari iyo modoka ya bisi ya Rayon, hari inama ya Skol na Supreme Organ, hakaba na gahunda ya EPR n'Amavubi na Taifa Stars. Ibindi byo tuba twababwiye mu mwezi sports.